itara bigenda gutye asa naho ari umuntu ufashe direction aha gutya hari rindi itara aha hepfu gutya hari ibinyotero noneho yicaye mu kintu kimeze nk'intebe yifoteye ndakubwira icyo niboneye n'amaso yanjye niboneye n'amaso yanjye nubwo najyaga gucisha uruhari mu ijoro ariko ntarakibonye noneho ndararama ndeba hejuru Manu ya maso ndababwira nti buri muntu nahagarare ku ntambwe agezeho ntimukomeze kandi ntimusubira inyuma aho duhagaze duhagararaho ngaho ntingiye gutabaza Yesu nararamye ndeba hejuru noneho ndavuga nti ya mana ishobora byose ntariko Yesu yaruha imana yaguhaye ibintu urarya uraryama nk'igihe wakaryamye ngo usinzire uri kugenda hejuru yabajya guca inshuro noneho ndongera ndavuga nti Yesu we warambwiye ngo aho nzagera hariho hose ngagutabaza uzantabara uru ruku ntabare k'uyu muntu uri kungenda hejuru ntihagararaho mu izina rya Yesu gutya gutya nabo mwari kumwe baramurebaga Reka dutangire tubasuhuza bakunzi ba Iyobokamana TV ni kwa kundi mutumenyere ko tugira gutya tukanyarukira mu ntara zitandukanye maze tugakora inkuru zitandukanye noneho ntabwo ndi ngenyine rero mba ndi kumwe n'abandi bantu batandukanye twese duhuriye ku ntego yo gukora ivuga butumwa turi kumwe rero na Pasteur Kayitare mu mwaka gace atuyemo niho twari tumaze imizi turi gukorera none atuzaniye undi mutumirwa rero ufite ubuhamya bukomeye reka dutangire dusuhuza Pasteur Kayitare mbere yo kujya ku mutumirwa Pastor mwaramutse neza murakoze ane Iyobokamana TV ndajya mbabwire ko muri kumwe n'Iyobokamana TV ndetse n'ibihumuriza ibihumbi n'umusaruro TV yego ibyo byose ni ibinyamakuru bikora kuri internet kandi bikora umurimo w'Imana nkuko rero Joeli amaze kubivuga turi kumwe n'umumama udasanzwe Imana yakoresheje ibintu bikomeye n'ukuri Yesu Kristo ko yararije n'uyu munsi ni kwari niwe turi kumwe rero ndagira ngo atangire ababwira amazina ye nahaturuka nahatuye yego mama waramutse mwaramutse amakuru amakuru ni meza wa turakwakire cyane kuyobokamana TV kubihumuriza ibihumbi ndetse no ku musaruro TV watangira wibwira abantu badukurikiye kugira ngo bamenye ngo ninde tugiye kuganira nitwa Rehema Francine kabandi umubyeyi Imana yagiriye ubuntu kabana araturutse ibuvira aho niho nakirijwe Imana yankoreye ibitangaza ariko atari byinshi cyane ku buryo navuga nti gutya na gutya ariko nabonye yagakiza nabonye yagakiza ndetse nako gakiza niko kigenderaho Imana ihabwe icyubahiro dusengera ku murindi wa Nasho kuri paruwasi kuri ni byiza cyane reka rero uko nguko avuze kasengera ku burindi wanasho dutangira dusuhuza abantu bose bahariya dusuhuze abantu bari mu ntara zitandukanye amajyepfo n'amajyaruguru iburengerazuba n'iburasirazuba ari naho duherereye no mu mujyi wa Kigali muri diaspora mu bihugu bitandukanye mwese turavuze ngo Imana ikomeze guhira imirimo y'abakobwa yanyu mama reka mbere yuko dutangira wendo uduha ubuhamya tuba ubanze usenga Imana kugira ngo Imana ize kugushyigikira ize kubana nawe muri ubuvuga butumwa ugiye Amena ndagushima mwami wanjye Yesu kuko rwo witangiye ubwoko bwawe ukatwigisha ijambo ryawe none mu masaha nkaya bibaye ngombwa ngo tugera ahantu mwami wacu bane natwe umwuka wera tuyobore kandi wigaragaza aha hantu kuko rwo ijambo natwe tukavuga ijambo rya nyiri ijambo tubisabye twizeye izina ryawe Yesu amena Okay, ugiye rero gutangira uduhereza ubuhamya bwawe uri muntu ki wabayeho gute wanyuze mu biki dukunda kuvuga ngo iyo Imana ishaka kuzakoresha umuntu ibintu bikomeye timamu irabanze kamunyuza mu bikomeye maze kamukomeza kugira ngo azabone uko akomeza abandi Pastor uyu mumama ubu yanyuze mu bintu bikomeye yakoreshejwe ibikomeye yabonye Imana mu buryo bukomeye ku buryo aje kubihamiriza abakurikira Iyobokamana TV ibihumuriza ibihumbi ndetse n'umusa Aruro TV ariko tunibutsa abantu ko turi mu karere ka Kayonza mu ntara y'Uburasirazuba yego tuba twanyerutse kugira ngo tubashakire inkuru rwose ziryoheye amatwi tunifuriza abantu kukomeza kubana natwe cyane ko bari buze kuryoherwa Mr. niko bimeze reka rero no mubyeyi atangire nyine aduha ubuhamya noneho turajya tugenda tukomeza kugera tumuganiriza yego amina uburongiye gutangira ubuhamya bwanjye ntarakizwa nari umuntu w'igicuri
ngo igicuri gihe kirekire abasore baransaba bamenya ko ngwa ntibabe bakinkoye yewe ibyo rero bimbaho bisohoreraho ariko igihe kiragera noneho iwacu bakambwira tumva abo mungana warabyaye ariko wowe ntabwo urabyara kugeza ubwo bari umunabanje nabakoragaho nabo nkubise umwana mama kambwira ngo nta musatsi w'umwana afite mu nda bukeye ndavuga nti reka nishyingire ndishyingira pe nishyingira ku mugabo ukize ariko sinaharaye iminsi ibiri mpageze umugabo wanterita gufite abagore babiri antumaho umukobwa wari inshuti yanjye timugende mumubwirire ko none atashye hari umugabo nkawe akimara kumbwira gutyo kuko hari umuboyi mu rugo mu by'ukuri naryamye ku ntebe maze kuryama ku ntebe reshe yari iri hariya ariko nkumva byose nazamura ukuguru nka kunyuza aha bwake mu gitondo bampambiriye sinamenye uburyo nari nasaze ndasara mbega barampambira ariko bampambira ngo igicuri uwo musore nawe twahise tuva mumvayo iwacu warambwira ngo ni ntahe mbambandishe iby'imandwa nabiciyemo barambandisha kugira ngo babone ko nabaho ariko biranga mama wacu araza avuye ahantu muri gisuma amaze kugera mu rugo arambwira ati ngo tujyane uvira ahantu bakoraga isukari bahitaga mondese tuhageze arashyingira pe amaze kunshyingira ariko n'ubundi ndagwa umugabo yahagurutse agenda ashakisha ajya mu bapfumu ajya hehe ariko biranga ndashaka kubabwira agakiza ako gakiza nabonye nakabonye ndwaye igicuri nza kuvuga nti Imana nti Yesu wagenze ahantu henshi wasanze abarwayi urabakiza none njyewe ibyaha nakoze nta kwihana cyangwa umbabarire nibihe ngo nanjye nkize nagiye nararyamye rero ndyamye mbona ndi umuntu nyine uryamye ngiye kubona mbona haje umuntu w'umugabo uwo mugabo ni umugabo muremure cyane n'umugabo usa neza n'umugabo uvugana imbabazi arambwira ati yewe atubona aho wampamagariye akimbwira ko namuhamagaye mbona ko aje kunkiza icyubahiro nicy'Uwiteka Imana amina amaze kumbwira atyo ntabwo yankijije uwo munsi yaragiye nanjye ngumaho umunsi wo kunkiza ni ukuvuga ngo nagiye kubona mbona ndagiye maze kugenda aho nageze i Yerusalemu maze kugera i Yerusalemu n'urusengero runini cyane kandi ruteye neza rumeze neza ndinjira nasanze abarimo bose bambaye imyambaro y'imyeru yose bose uko banganaga bari bambaye imyambaro y'umweru noneho ndareba ndavuga nti Imana ishobora byose koko aba bantu ese padiri ni uwuhe ese abakristu bo nabahe mpagarara inyuma yabo kure kuko narirebye mbona nanduye imyambaro yanjye ari mibi maze kubona imyambaro ari mibi ndavuga nti reka subire inyuma noneho nkarabye mu by'ukuri ijambo nakoresheje naravuze nti Imana ishobora byose nti ndakaraba nyangira umukazana n'ubundi hasigaye ninjiri narinjiye maze kwinjira noneho ntangira data wa twese uri mu ijuru ngeze hariya ngo tubabarire imyenda yacu umva uwari imbere kuri aritari ngo ninde wahamagaye uriye banyirukaho umva narirutse nsanga umutware wanjye yarize yatagangaye ngo nari napfuye noneho atangira kunkoraho ndamubaza nti kunkabakaba niki mvuye muri kiriziya banyirutseho ni nawe uri kunkabakaba umugabo ngo uri uvuye gusenga ntimvuye gusenga ubwo nahise nzanzamuka ariko yari yarize abantu babahamagaye bari aho ngaho aho niho nasigiye ikintu cyitwa iki igicuri nugira kwizera Uwiteka ukamuhamagara nta matiko ari ku ruhande mu mutima wawe ukeye mu by'ukuri azakumva kandi nubaratwumva amina umwana w'umukobwa rero ubwo naragarutse bukeye numva muri njye
harimo ijambo kuvuga ngo nambayirize ko nari nabonye abantu baza barambwira ati ubuse wakira nti wakira wambaye ibingibi ntuga umva ntugahekanyishe Yesu n'ibindi bintu nimba umwemeye mwemere ibibi byose ubyikuremo ubwo nta kundi byabaye nasabye itike babonye konje peyi ndagenda ndi wacu ntaho Rwanda wacu wacu ni cyangugo mpageze mbwira mama nti mama ntireka ngubwire ndujya kumbyara watanze iki mama ati ntacyo natanze nubwo ntacyo watanze ntireka nkuri iki kintu nambaye umugabo wanjye yampaye kugira ngo tugire gute tugishanyure ndebe ibindi byarebyo yego cyakora twaragishanyuye mama ati ye ibikurinda umugabo yasanze amafaranga ntumva mama hari abantu bari kuza kunsengera ibi byose mubona turimo nabyeretswe icyo gihe hari abantu bari kuza kunsengera ariko barambwira ngo ibi bintu mbyikuremo none reka mbikuremo nubona mpfuye uzamenye kuwa kumpaye ari unjyanye mama ati yego na papa yararaho ati yego amaze kwikiriza koko nkuramo turabishanyagura ibyo twasanzemo twarajugunye tumaze ariko nari ntaraterana nari ntarinjira kwa ruguhamagarwa harahirwa uhamagarwa nayo ubundi akayikurikira nta kindi kindi yishingikirijeho amina amina nimba yaraguhamagaye uhagarare kigabo nturebe ku ruhande kuko inzira ijya mu ijuru mu by'ukuri hari imifatangwe gutya ni inzira nto ariko ku ruhande hari imifatangwe kuko uragira utyo umufatango kagufata ari byo byose uri kureba wagaruka hano iki kigagukurura kiriya kigagukurura ari bya bindi bigezweho muri iki gihe bibujije abantu iki inzira ijya mu ijuru amina umwana w'umukobwa rero ubwo mama amaze kubikora gutyo ubwo bukeye ndataha maze gutaha ngeze mu rugo mbwira umutware wanjye nturamenye ntukongere kujya kunzanira iki imiti n'uyizana uzayinywa ubwo sigara rero ndyama naryama nk'isaha yanjye yo gupfa nkabona abamarayika baraje ubwo abamarayika baje ndamera nk'upfuye mbwira umutware wanjye nti ntongere kumvugisha ba bantu bajya basengera baraje ubwo nkaba ndipfiriye are tukajyana nabo ubu insengero nyinshi ndugeraho nkareba hejuru nareba uko rwubatse nkabona narugezemo muri icyo gihe hari icyenda igihumbi magana cyenda mirongo cyenda n'umunani nibwo wajyanwaga mu ijuru ijuru sinarigeze mwubwo nari Yerusalemu yari Yerusalemu ntabwo nagiye mu ijuru nari Yerusalemu ariko kuva uwo munsi ntabwo nongeye kugwa kugeza amagingo aya kugeza amagingo aya ndi muzima ndashimi yandemye aho nagiye mvuga ubutumwa usibye ko tugeze mu gihe gikomeye ariko ubwa marayika bagendaga banyuza ndahagera nkavuga nti aha hantu narahageze mu iyerekwa ryanjye abamarayika bagutemberezaga hano ku isi insengero kazibona insengero bakageraho bagera bakigisha bamara kwigisha mbwira umutware wanjye nti tugure bibiliya nti cyangwa tuyitire ninzajya nzajya nkubwira aho bigishije kuko nabo nzanzamutse kamubwira nti bigishije aha n'aha n'aha njye bambwiye ko nsengera abarwayi ubwo bikagenda gutyo buke rero ariko ngumya kunywa inzoga baba bizanye mu kantine umugabo wanjye ari umukozi nkagenda nkafata ari inzoga nshaka iyo ariyo yose nkanywa ariko ngiyerekwa ukanywa ariko ugatemberezwa ngatemberezwa ariko ijambo nshaka kubabwira iyo yagufasha ukuboko ntikurekure kandi ntabwo izakureka ngo ukomeze wigaragure bukende utanapfuye ndose napfuye ari wo munsi wo guhakana bya bindi byose nahawe amagambo mu migani amagambo avuga ngo inzu icura umuborogo niyo umusinzi mbwira umutware wanjye ntariko ngiye gupfa ntubwo ngiye gupfa
ntumumpambe papa na mama batarasa numva bari kuririmba baririmba baranzingazinga ubwo mu mwanya nagiye kumva numva onde sariyo leta nyine ibikubiro bohereje isanduka na tata yo kujya kugira ngo bajye kunzika ubwo ndiyo mwiyereko ariko noneho ubwo nibwo na mama yazaga numva ijwi rya mama maze kuryumva bene data icyo nakoze cyangwa icyo mama yakoze yaravuze ati ntimumuhambe nange ntaramwibonera ubwo kumbona banteruye gutya hejuru y'isanduka ngo bashyiremo niho mama yavuze iryo jambo barantwikurura abona ndakanuye isanduka bayijyanye gutya nange bandyamisha hareye aho nari ndyamye haraka bibiliya gato iyo bibiliya ndayihabwa mbwirwa ko ngomba gukomeza iyo bibiliya ubwo noneho bimaze kugenda gutyo urumva narazanzamutse mvayo sinapfuye ariko urumva ko nari yereko barambwira ngo sinzongere kunywa inzoga kuko inzu icura umuborogo n'uyu musinzi nta mutekano bamwe mwana umukobwa ubwo narazanzamutse urumva ko no guhamagarwa sindagera mu rusengero ariko noneho bambwira bari buze kunsengera ubwo barabahamagaye bamaze kubahamagara baraza baransengera bamaze kunsengera noneho marayika araza arambwira ngo ngwino nkurikire nkwere ku rusengero nagiye muri ADPR maze kugerayo ubwo nicayaho nkora umurimo w'Imana bukeye bantora kuba mwarimu y'abapasiteri bari bateranye kuko Imana iyo yaguhamagaye igira ukwe gusimbutse ibintu ukagenda utyo ubwo noneho mbaye mwarimu mbaye umukuru w'abadamu bukeye baravuga ngo tugiye gutahuka u Rwanda gutahuka u Rwanda tahuga nti bose koko nzatahuka u Rwanda tuzataha ariko bari bamaze kunsengera kuba mwarimu ubwo noneho bamaze kugenda gutyo umwana w'umukobwa naratashye ngeze aho ngaho nyine maze kuba umukirisitu maze kuba mwarimu mbaye umunyamasengesho ibyo byose mbigendamo maze kubigendamo igihe cyo gutahuka turatahuka ibyo byose byakubagaho muti muri Kongo twari tukiri muri Kongo nubwo nagiye kwa Mariamu nari mfite uko ngiye ariko nagendaga ntwawe kuko nategekwaga ngo nimba marayika mbwiye ngo none urajya ahantu niko nuko nyine bwacyaga mbwira umugabo nti mfite ike nigendere tukagenda niyo ibyo bakeneye kumbwira Mariamu yambwiye ibyo nzasanga mu Rwanda ambwira igihugu tugiyemo mbega ko ibyo ingorane tuzasangamo nuko ndavuga ntubiteka ashatse ko mbwirwaye ubwo noneho dutahutse u Rwanda twatahutse turi abakene twatahutse twageze kuri duwani baratwambura we nta n'amafaranga nta na rumwe twatahanye maze ari icyo gikoma sinari nzi kukinywa ari voka sinari nzi kurya vo mbese ibintu byinshi ntabwo umuntu yarazi kurya ibintu bihitse ariko kubw'Imana twasoromye ibidodo dusoromye bya nyiramurire ukabiteka nta kintu na kimwe nta n'umunyu ushyizemo nta n'ikindi kintu ushyizemo ariko abana nta n'umwe warwaye diyare nta n'umwe wagize ikibazo runaka umwana wawe yasoka agasa n'uwasizwe n'uwiteka bajya kukubaza ngo aba bana bakamerwa iki uwiteka afite inka afasha mw'abatishoboye kandi ugasohoka nkawe agasohoka nkawe wabiriye wabimenye Yesu adufashe cyane tubaho mu ibyo bigeragezo tubaho igihe kiragera umva nagiye mu bagabo gutera za gravier ku nzu ngo ndeho ko abana banjye barye kuko umutware wanjye we ntawe ari kumuhereza akazi kuko bamwitaga ko ari inkotanyi ntabwo bishoboka noneho njye wari uciriritse ninjye wagendaga nkajya guca inshuro ariko igihe kiragera twagiye ahantu icyo gihe inzara yarateye bamwe bakura amabati barayazamura twakoraga hano Gitara hafi ya Kabarondo ubwo rero ngeze mu bitangaza Uwiteka yankoreye ngeze hano mu Rwanda yego turagenda tugeze ahantu wageze mu Rwanda
Haryari hari mu muwe mwaka? Kwahageze nahageze mu Rwanda mu 99 kangahera 97. Noneho ubwo bivuze ko ibi byose warurimo utanga ubu buhamya warukiri muri Kongo. Ubu noneho rero muri 1975. Muri 1975 rero ugeze mu Rwanda sasa. Hari ibitangaza Imana yakoze yamukoresheje byinshi muri buze kumva muri ubu buhamya reka akomeze rero. Ariko gato message atarakomeza twaza kumaza tuti watemberejwe kangahe ese n'inkisho zingahe wagiye ujyanwa ukatembera muri izo nsengero zitandukanye wanatubwiye ko wageze kwa ba padiri na hehe mu nsengero ni nka kangahe watemberejwe mu nshuro nyinshi yego kuko kuva muri 83 yego niho natangiye kugenda ukajya ujyanwa nkajya njyanwa yego ntarinjira muri Yorodani yego noneho inani gatanu niho ninjiye muri Yorodani ariko maze kumenya umuhamagaro w'umuntu maze kumenya uko umuntu agomba kwihana buryo iyo twihanye Uwiteka yaraguhamagaye urihana ukagira ibyo usiga ariko iyo winjiye gutya gusaba kakunoma burya ntacyo baba bakoze ahubwo baba bangamiye umurimo w'Imana. Akandi kantu gato numvaga nshaka kukubaza iyo wajyanwaga wamaraga igihe kingana gute wajyanwe hagati yo kugenda no kugaruka ubwo rero iyo umuntu yapfuye ntiwambwira ngo byagenze gutya ngo mbikubwire iyo ngiye mba ngiye igihe bashake nicyo giye bangarurira sinakubwira ngo ni isaha mbikubwiye nabambeshye yego urakomereza ariko bitangaza Imana yagukoreye ugeze mu Rwanda yego ngeze mu Rwanda naciye inshuro nshishuro ntako ntagize ndetse bigeraho umva nubu mpagaze hano ni nk'imbere y'amahanga ndashima ngashima umugore wa perezida wavuze ngabana ngo nibajye bagaburirwa ibyo bintu ndabishima ntabwo biteruye ngo abimpe ariko hari ukuntu nabiriye mbirya bidakwiye ariko Uwiteka bihumigisha icyo gihe nari mfite abana biga ishuri ubwo abo bana bigaga ishuri noneho nza gukandagira ihwa ry'isamaki iryo hwa ry'isamaki wagira ngo urikoreho gutyo urikura ahubwo rigasesera kugira ngo rihinguke hejuru ndagenda ndaremba ari njye wahagurukiraga urugo ba bana bagendaga ku ishuri icyo gihe hari ububaraje bw'umukara uri mwana agatoragura ibyo bagiye guta agatoragura agatoragura kaza aho ndyamyaho bwa bugari bwa kawunga tugahanaguraho cya gitaka cyagiyeho tugateraho umunyu uburi tukarya tukanywa amazi tukaryama ibyo byatubeshejeho bene data nimukorera Imana mukiri bazima mugifite ibyo mukorera mu Imana nimba ukigundira mu byukuri ntahuri korera Imana mu byufite bike byaba byinshi ubikorere mu Imana ni umwana wanjye kandi yo ni imyambaro yabera kuko Uwiteka ari hafi nuko noneho rero uburyo byagenze umwana w'umukobwa natunzwe n'ibyo gihe gito nk'ibyumweru bibiri noneho ntangiye kuhagurukira nagiye gucishura koko inzara yakomeje tujya hangaha Gitara tugeze ahantu twasanze umugore umwe twari kumwe ndi kumwe n'umwana wanjye wa gatatu mu nda yanjye arambwira ngo umva ngo rehe ngo reba hepfo hari ntiyoni burya na hano haba umugurutsi ati kumuvuze nyivuga ntyo nagiye kumva numva ari imbere ati ati mana yanjye ati turapfuye ariko mwako kanya sinamubonye ahubwo bose bagize umugurutsi bakubwiraga ubwo mwanya n'umugurutsi nyabake no namenyese nimba ari umugabo nimba ari umuhungu nimba ari umukobwa n'umugurutsi w'umurozi n'umurozi noneho ubwo kuko baguruka hejuru y'abantu nk'uko turi hano bakaduteramo imiti ubwo twese tukarambara cyangwa tukagenda tutoroma gutyo iyo baturira nibo bahazi cyangwa iyo batujyana kutugaburira ibyatsi nibo babizi nuko noneho ubwo umuhungu wanjye arambwira ngo mama nti ati ko dupfuye ntitukomeze urugendo naravuze nti tukomeze wa mwana we umwana ati nyamara mama ati tugiye gupfa ndabwira nti ntacyo tuba noneho kuko bari bamaze kubinyuzaho ibintu bizadutambuka mu maso ntacyo bizadutwara noneho umukobwa muzima
bateye intambwe 20 gutya tujya imbere ngiye kubona noneho nanjye nkajya numva ibintu ngo we ndararama ndeba hejuru mbona ni ikintu yari afite itara bigenda gutya asa naho hari umuntu ufashe direction aha gutya hari irindi itara aha hepfo gutya hari ibinyotero noneho yicaye mu kintu kimeze nk'intebe yifoteye ndakubwira icyo niboneye n'amaso yanjye niboneye n'amaso yanjye nubwo najyaga gucisha uruhari mu ijoro ariko narakibonye noneho ndararama ndeba hejuru mano y'amaso ndababwira nti buri muntu nahagarare ku ntambwe agezeho ntimukomeze kandi ntimusubira inyuma aho duhagaze duhagararaho ngaho ntingiye gutabaza Yesu nararamye ndeba hejuru noneho ndavuga nti Imana ishobora byose ntariko Yesu yaruha Imana yaguhaye ibintu urarya uraryama nk'igihe wakaryamye ngo usinzire uri kugenda hejuru y'abajya guca inshuro noneho ndongera ndavuga nti Yesu we warambwiye ngo aho nzagera hariho hose ngagutabaza uzantabara ururuko ntabare k'uyu muntu uri kugenda hejuru ntihagararaho mu izina ryawe gutya gutya nabo mwari kumwe baramurebaga nuko noneho ubwo nkimara kumuhagarikaho hejuru noneho arahagara ntuhagararaho nindenguri ya musozi w'ibiyonza ntuce hutahe nti nuko ngiye gucishura uwari guhagararaho kugeza ubwo bucya isoni zikagukora arahagarara pe hafunga amafire hejuru yacu naho wa mugore yafashe umutwe wa ukubita hano gutya mu bitugu by'umwana wanjye aramugarika gutya asa naho ahisha umutwe we noneho nge ndi mu gutabaza ijuru ubwo mbari murahitwa he yego kwari hariya kwavaga murindi tuzamuka umusozi w'ibiyonza hangaha mu gisaka hano muri kibungu muri kibungu yiha unuko noneho ubwo bigenda gutyo turazamuka tugeze ruguru tuhasanga abantu benshi barambaraye hasi naho cyabaciyemo gutya baravuga ngo niko ngo muri abantu ntituri abantu muri abantu turi abantu ngo kiriya kintu mugiciye ntingiye kiriya aho gihagaze nimuhaguruke tujye guca inshuro niturenga uriya musozi niko nkibwiye kiramanuka gitaye ntaho azaba kigiye kuko twarenze umusozi tugeze hejuru asubiriwe natwe turakomeza tujya guca inshuro pe tumaze guca inshuro turayitahana ibyo ni ibintu nabonye mu maso yanjye aho nongeye kubona umugurutse ubugira kabiri nabyutse mu rugo iwanjye tujya njya mu miringoti n'ubundi niyashuru njya mu miringoti gucukura imiringoti mbyutse ngeze mu rugo nteye intambwe mvuye mu nzu numva ubwoba buramfashe ubwoba bumfashe naravuze nti Yesu we ntiyimbuga ko ari yanjye aha ngaha nkaba mvuye mu nzu iwanjye ni ibiki biri hanze hano nta nuko nta gisubizo nabonye mu bintu nk'ibyo aho ngaho mu rugo iwanjye ariko numvaga mfite ubwoba ndatambuka ndagenda ngeze ku irembo numva ubwoba burakomeje ubwoba bukomeje ndavuga nti ikintu kiri mu nyirukeho ntabwo ndi bubure kujya guca inshuro kandi abana banjye bari buburare noneho nsubira inyuma mbwira umwana numva ni umwana wanjye nizi nkweto mfite zirangora kuza kwiruka ni mumpe kamba mbiri nkura za nkweto nzihereza umwana amakamba mbiri ndatambuka ngeze ku muturanyi numva arahasa naho hari umuntu noneho ndavuga nese Imana ishobora byose naba nabo babonye akazi mu miringoti ngeze ngo ngeyo numva umutima uranze wanze nkomezamo nkomezamo kugenda ngeze imbere naho hahandi hari umugurutsi n'ubundi wundi ariko uko yari ameze yazaga yirukanka ariko sinamubonye bene data uwiteka azaduhisha mu busabusa yarazaga akiruka yajya kongeraho katsa rya tara rye iwe yari afite itara rimeze nk'itara rya moto niko naje kuribona naho abagore bari imbere bahagaze noneho baravuga ati niko uriya ni umuntu aturiya ni umuntu nkumva bavuga ngo uriya ni umuntu kandi ngiye ndi kumanuka mbasanga ariko bakavuga bonyine bari abagore batanu aturiya ni umuntu noneho nza kubabwira ntimurabona ni iki ntindi umuntu
nkibabwira ngo ndu umuntu barambwiye ngo hagararaho nimba uri umuntu aho niho nabonye ibiri kuza inyuma zanjye aho narahagaze koko maze guhagarara barambwira ngo hindukira kiriruka kiriruka kigeza nkirya kirongera kiragaruka kigarutse kiza noneho kigeze hafi yanjye kiracana nti mu izina rya Yesu hari mwijuru cyangwa ari kumanga mwijoro hari gihe cyo mu masaha 9 babaga bizinduye bagiye gucishura babaga twizinduye tujya gucishura abo bagore bakubwiraga ngo abo batanu bakubwira ngo hagarara barabaruzi nabo cyangwa nabo bari bagiye gucishura twajyaga gucishura ariko tuvuye mu midugudu itarimwe itandukanye noneho duhurira ahantu ha Rubina nge namanukaga gutya nabo bari bavuye pfuye no kuko wowe wageraga aho ngaho ibyo bintu biri bakabona utari umuntu bitewe nuko wabona ari bitangaza biri kuba babonaga nyine kije cyaza kikatsumuro nk'igi bakambona hagati muri ryatara noneho bakavuga ati kiriya kintu cyatuzinjyakira twica ubwo kiri butwice mwaje tukiruka cyagendaga hasi cyangwa nacyo cyari kiri mu kirere oye icyo cyagendaga hasi icyo cyari kiri hasi cyari hasi kuko cyariruka nkaga byasaga naho ari umuntu yari umbese bose bari abantu abari abantu ariko utabona ishusho yawe hari umurozi uguruka hejuru nubu ngubu rwose nuko muba murino bibaye igihe cyo mu masasa mu masaa 8 ukavuga ati rehema byuka tuzindukira ahantu runaka ngahubwira nti ngwino duce mu bagurutse yego mwijoro baba bari mu gutambagira intoki zabo bazenguruka gutya ukabona banyuranamo banyuranamo nubu ngubu tuvugana uyu munsi se byagiye Niko numva rukuza ahubwo n'ukuzaza uyu munsi byagiye biracyahari keretse hari nimba Yesu yarabagezemo kuko Yesu arahamagara ahubwo abari imbere bakariho bari kujya inyuma ariko abari inyuma ubu bari gukizwa na n'ubu se tuvugana mama uracyafite imbaraga zo kubanyuramo ntibagira icyo bagutwara wabahagarika n'ubu ngubu nafashe sinzamurekura kandi sinteze no kumurekura kandi nawe ntakande kuri najya ngakomeza tubwire uko uwo byagenze nuko noneho uriya bariya bamaze kuvuga gutyo baravuga ati twiruke ndabwa ndiko mwiruka se nti sindi umuntu umwe ngo nguzi ko ari nyina runaka ndatuzi ko ari nyina runaka ngo nimba uri umuntu uhagarara aho ngaho kweri narahagaze maze guhagarara ndahindukira nk'uko bari bari kubimbwira aho niho nabonye ibitangazo by'Uwiteka aho niho nabonye Imana nyakuri Imana ndayibona kiraza kingeza uruhande imbere gutya kiracana sinaba nkibona mbona n'icyayo gitara ntahoga nti mu izina rya Yesu nti abadayimoni ntibateze kuzanterura subirayo asubirayo ariruka ariko akiruka amaguru ntumva ko mahasi akiruka yagera nk'iriya akongera akagaruka yiruka yajya kungeraho nahagazaho yajya kungeraho akongera akatsa ya matara ageze ubugira gatatu ndabwira nti mva imbere nti unasubire cyaragiye kigumiyo cyagiye babagore ngo niko ngo ni Imana gusuhamagara niyo kuko yankijije igicuri ibi binyuruka inyuma ntabwo nta nubwo nta nicyo ari cyo mbere z'Imana ubwo tujya gucishura turagenda tugezeyo hakundi byagenze ubwo kugeza amagingo aya ariko cyo nkubwiye abagurutsi barahari muri kibungo nasha abagurutsi barahari umva barahari usibye kuba mu Mana ukayifata ukayikomeza ubundi ugafata ya masezerano Uwiteka yagusezeranyije ukajya umwibutsa ati Imana warambwiye ngo ningera ahantu ikintu nk'iki kizantera ubwoba nzagutabaze ururukira kuntabara Yesu ari bugufi kudutabara mama wavuze ahantu uvuga uti abagurutsi barahari ndetse benshi baba bagenda batembera hejuru intoki zabo n'iki n'icyo uti nushaka uzaze mu masasa basa 8 tujyane nkwereke nge nanaza kuko naba ngufite se ko ntacyo byantwara hanyuma icyo nibaza kimwe mama muri abo bagurutsi wagiye uhagarika nta bagize gutya wenda ngo bakumenye mu buryo busanzwe bajye bakurwanya bakoresheje imyuka yabo mibi nimba aribo bandwanya ntabwo mbizi kuko nkubwiye ngo runakaza kundwanya ntabwo mbizi kuko uwagurutse araguruka wamucyaha agasubirayo ntabwo akwiyereka
nkubwiye ngo arakuyereka mba nkubeshye. Keretse nyine uguruka nkabo baguruka bagira gute nibyo. Ndagira ngo mama tuse na musubiza inyuma amaze kutubwira nyine ibyabo baguruka. Ngira ngo nchuti mukurikiye Yokamana TV nibihumuriza ibihumbi n'umusaruro TV. Ngira ngo mubonye gihamya cyuko bwa buhamya twabageje ubwo witwa Inosa wahuza guruka wakijijwe mubonye ko ibintu ari ukuri. Yego. Ndagira ngo ibyo bagurutse wenda tube tubisubikiye aha utubwire ukuntu wagiye ujyanwa mu ijuru ku giti cyawe ibyo wabonyeyo nanditse n'uburyo wagiye kuzimu naho ukahabona. Muri make utubwire ibyo bintu rwose abantu bafite amatsiko yo kubyumva. Njyewe ntabwo ijuru mbabwira nabahakaniye kuva kare ntabwo ari njye wagiye mu ijuru. Njyewe marayika yanjyanaga gusa anjyana mu ivugabutumwa ariko sinagiye mu ijuru. Icyo mbabwiye ibitangaza Yerusalemu mpageze kabiri. Yerusalemu bwite mpageze kabiri mwiyereko. Ariko kubwa amaguru yanjye sinzahagera ariko Yerusalemu nyigezemo kabiri. Gute wabonye biki? Yerusalemu nahageze mpagera ubwa mbere nahasanze abavuga butumwa bambaye imyambaro yera. Yerusalemu uwari imbere yabo imbere iyo ngiye kuri altare niwe wavuze ati uriya muntu yahamagawe nandi. Banyirukaho. Banyirutse uko banyirukankagaho bwoko bw'Imana iyo wagiye rekwa ukawasize upfuye iyo bakwirukaho dore uwinyeganyeza gutyo umwuka usubira mu mubiri. Ngo nasanze abantu baraho ngaho mbese umugabo yarize yatagangaye ati ndahamagara nde nubwo twari mu mujyi. Aho nzanza mu kiye nababwiye ko yankozeho yumva ndi mukwahagira ankoraho ankoraho ndiko nka bakaba niki ngeze Yerusalemu mu masengesho bakanyirukana arambwira ngo ngo buryo ari wagiye gusenga barakwirukana. Ubwo umugabo yahise nyina aceceka nta rindi jambo yashubije. Nongeye gusubira Yerusalemu nsubirayo ndi mwivugabutumwa. Ivugabutumwa nari ndimo ryari jambo rivuga ngo i Yerusalemu abayisiraheli baracogoye. Ubwo bacogoye Imana yabwiye bare yabubakaga umunara arababwira ati nimuzenguruke inshuro zirindwi. Yeriko irarindimuka iragwa. Imaze kugwa aho icyo bashaka kugeraho ntibabaye bakikigezeho. Aho niho nageze namamaze iryo jambo vuga nti nibasubire ku isoko bongere basubire ku magambo y'abasogokuruza n'ibitangaza byakozwe have mwabihana bakore uwo murimo. Aho niho nageze Yerusalemu bwa kabiri ariko ubwa mbere ibyo byaratambutse nkiri igicuri abo nagiye nabonye mwayo masengesho bakajya baza kunsengera bakanjyana mwivuga butumwa tugenda gutyo. Ibyo biratambuka ubu ndashima Imana n'ubu witeka yabishatse anjyana hirya no hino gutyo mu buryo bw'umwuka. Mu buryo bw'umwuka hari icyo nabaza akenshi iyo umuntu ajya mwiyerekwa cyangwa ajyanwa mu buryo bw'umwuka agasa n'uvuye mu mubiri akongera akagaruka gutyo hari ubutumwa bw'umwihariko ahabwa bwo kubwira abantu muri ayo mayerekwa ugenda uzi ugira uko kujyanwa hirya no hino uko kugenda niki Imana ibishaka yo kubwira abantu b'Imana. Amina. Haleluya. Ijambo ushaka kuvuga rero ngiye kubabwira amagambo ya hano hafi hano. Sibyo? Yego. Ni amagambo ya hano hafi hano. Yego rwose. Ayo magambo aravuga ngo njyewe ubwanjye nabyutse mu buriri bwanjye nagiye ahantu hari agashyamba. Ariko ubwoko bw'Imana ku gashyamba ndakubwira agashyamba kuko nasanze uwo mugabo ari mu gashyamba nasanze aryamye yiseguye gutya inkokora iri hasi umutwe ari umeze gutya ariko yifashe atya. Uwo mugabo yarambwiye ngo Rehema urahageze. Ndamubwira nti ndahageze. Aturahageze ndamubwira nti ndahageze. Arambwira ngo abayobozi bari he. Ndamubwira nti abayobozi ntibabimenye. Iyo bakiza kubimenya bari kugira gute bari gutanga itangazo abantu bose bakabimenya. Nti noneho
reka mba telefone arambwira ngo ya ngo ntabwo uri buba telefone ngahubwo tega ugutwe nkubwire arambwira ngumva ngo hagiye kuba inama iyo nama irakomeye iratunguranye ngo kandi namwe muratunguwe ngiyo nama iratunguranye ngo namwe muratunguwe abivuga inshuro izi eshatu amaze kubimbwira inshuro eshatu noneho ndamubwira nti none se kwiyo nama ati iyo nama irakomeye ati noneho reka nkubwire nti ntiwari ugiye guhamagara abayobozi atahubwo reka mbagutumeho ati reka nkubwire ngutume ku bayobozi nti yego kuko nahageze kuko nari mpari n'uwo mugabo naramubonye none harambwira ngo reka nkwereke telefone nzahamagariraho bwoko bw'Imana yakuye telefone gutya ayigize gutya mbona ibishashi biratambutse narebye hasi ntabwo narebye mwiyo telefone arambwira ngo iyi telefone yubona iyi niyo nzahamagariraho ati umuntu uzaba ufite telefone ye uwo niwe nzahamagara kandi ku uwo munsi utunguranye tukaba dutunguwe ntabwo uzasaba mugenzi wawe amayinite ngo telefone hirya ubwire bene wanyu bibaye ntawe uzagura ngo agure ibintu byinshi ngo niho avuga ngo telefone yanjye yapfuye yagize ite umuntu azitabira kuri telefone ye nta muntu uzitabira kuri telefone ya mugenzi we uwo mugabo niko yambwiye noneho turamanuka tugeze hepfo twahasanze akagezi keza cyane gafite amazi meza cyane aho arambwira ngo ibyo nakubwiye wabyumvise asubiramo uwo munsi w'iyo nama uratunguranye kandi natwe turatunguwe asubiramo gatatu avuga n'ubundi bya ya telefone iyi telefone nakweretse aturi kumva n'indi kumva nta muntu uzatira mugenzi we ngo mpa amayinite cyangwa mpereza telefone nguriremo amayinite yanjye mbwire abiwacu no hirya no hino bibaye umuntu azitabira kuri telefone ye nimba izaba yabaye iti yawe ntuzumva ijwi ry'uwo muntu noneho aho ngaho amaze kumbwira gutya arambwira ngo genda ubabwire abarya iby'abandi nibarekeraho bagarukiraho abarya iby'abandi kuko ibi basohoreyeho birakomeye abarya iby'abandi ibyo nabyo bivaho guhumbya gutya wa mugabo ndamubura maze kumubura ubwo ibyo biba biratambutse mwambajije ibyo uwo mugabo ambwira ariko none nanjye mbabwiye ibiri hano hafi hano mu minsi ishize nta n'ibyumweru bitatu hari bishize niho nagiye kubona mbona ngeze ahantu mpasanze umuntu w'umugabo icyakora hari urusengero runini urwo rusengero runini uburyo rwari rumeze narahageze mpasanga abashinzwe umutekano barambwira ngo ntabwo winjira imyaka yawe irarenze ndamubwira nti nubwo ntinjira mbabarira mpagarare gutya ku muryango urabona ko mpagaze ku muryango pe ati mpagarare ku muryango ariko unyemerere mvuge koko baranyemereye ijambo nabonye uwo mugabo hari ahantu hashiditse umuriro mwinshi cyane harimo ibishyito igishyito ariko murakizi kimwe kivumbika umuriro uwo muriro wari uvumbitse ariko igihe tugezemo umuriro bakuyemo bya bishyito babijugunya hanze bamaze kubijugunya wa muriro bya bishyito byagiye iriya ntibikivumbitse noneho ngiye ko uwo mugabo arambwira ngo reka nkubwire nti yego ayo ni amagambo yanditse mu Baroma ibice bibiri umurongo wa 17 kugeza kuri 24 ayo niyo magambo bampaye noneho arambwira ngo babwire abamategeko aho bagira gute abahagarika mbese gutyo uhagarika ngo uri ngwigisha abandi utigisha ngo cyahaba
ngo bisambo na uri gisambo ugacyaba sambanye na uri umusambanye mbese nayo magambo abaroma ibice bibiri umuronko wa 17 kugeza kuri 24 ayo niyo magambo nahawe mu iyi minsi turimo naho ubundi iby'Imana ivuga ni byinshi ahubwo ngeze mu nageze tuje mu modoka mitagisi ndi kubabwira ibyo hano hafi byegereye byabaye ho vuba uyu munsi mitagisi nabwiwe ngo uragiye ndindagiye wa mana we narindi gusenga ndindagiye mwami wanjye Yesu watubwiye ko ugiye kudukoresha amena tugiye kuba ibikoresha haleluya kandi ubundi dusanzwe turi byo nti none niki nabwiye ngo Yesu ararira kuko yabuze inshuti nyashuti mbona hari umuntu umwe w'umuyobozi nageze uruhande ndamubwira nti cyo atagukoreye ni igiki ndi mu ariko ndi muri tagisi rero ndi mu kuzino nti cyo atagukoreye ni igiki uwiteka yarakwambitse Yesu umva yagukuye hariya gushyira ha ariko yabuze inshuti nyashuti noneho ubwo ntangira kubona amagambo nyine ndavuga nti mana yanjye we ndabwirwa ngo Yesu yaje kudupfira yikorera umutwaro w'ibyaha byacu ariko ngo Yesu ararisa ararizwa nibyo wakomeje kugira ute kumukorera ababajwe nibyo ukomeza gukora ukaba waranze kumuruhura noneho ngiye kubona mbona umugabo ngo w'umutunzi ngo hari ufite ubutunzi bwe ngo yaraje ngo ubutunzi abuhereze inshuti ze ngo amaze guhereza ubutunzi inshuti ze uriya yaramugabiye uriya yaramugabiye uriya yaramugabiye uriya yaramugabira ariko nyuma ntabwo abo yagabiye bamwitayeho amina abo yagabiye ntibamwitayeho ahubwo abo yagabiye niwo batumarira noneho ngiye kubona mbona wa mugabo w'ubutunzi umugore waramubwiye atumva hariya haraga gukecuru gahoraga kubura hari ko dufite itungo riciriritse njye ntiwambabarira ngo ndimuhereze iryo tungo riciriritse amaze kuri umugore amaze kurihereza wa mugenzi we umugabo aranezerwa amaze kunezerwa noneho umugabo wuri uhora kubura kwa mugenzi we amaze kunezerwa nta kindi yakoze bwoko bw'Imana wa mutunzi yaravuze ngo ndashaka inshuti nyashuti Yesu arashaka inshuti nyashuti muri mwe arashaka inshuti nyashuti ku muntu wese umuzi akabazi ko yabambwe ku musaraba ziri ibyaha byacu amina umena ubwo ngiye kubona ubwo nari muri waruni muza mu kiganiro ndi mu kuzino noneho uwo mugabo nyirubutunzi yafashe intama ye amaze kuyifata ayicamo kabiri ayica umutwe arahambira amina Yesu we arahambira kuko nabonaga ahambira arikorera yagiye kwa pasiteri atumva narakugabiye usigwa amavuta sohoka nkubwire yasohotse ageze ku muryango undi atumva nguyu umutwaro nikoreye none uyu ni umuntu nishe ariko ndashaka ko tujyana ukajya hehe tukajya kumuta mu nyanja yamubwiye ati mbabarira ibyo wampaye ntabwo wampaye ngo ngufashe kwica umuntu nutwo mfite badutware yinjira mu nzu bose abazengurukamo aza kugera kuri wawe bose banze umugabo yahagaze ati yabawe amarira aramanuka atereka mfe kujya kuri ka gakene yahageze abyutse umusaza mu nzu aramubwira ati byuka nkubwire amaze kuhagera yafashe iki yamubwiye ati reba nawe ese umutwaro wikoreye urawujyana he ati ndifuza uwanyakira nibiki birimo ati nesha umuntu ati none ngiye kumuta ati ese ko bukeye ati twihute ati ngwino twihute barihuta aho bageze yamubwiye ati tura harimwo
icyuma cyo kubaga ya hen rabaga baragabana bamaze kugabana araza agiwe wa mugabo agiwe none hikindi cyakurikiyeho nuko nabonye habaye fete umwambaro wa mugabo nyiri ubutunzi yambaye niwe yambitse na wa mukene wa mwakiriye noneho uri yaraza amaze kuza bamwe ba Amina ba wandi yasize amavuta bakambara amakositimu mbona baraje bahageze baravuga tumva uriya ntiyakwicara hariya nibuka umunsi Yesu azavuga ngo nimumve imbere simbase umaze igihe kirekire kumurema nibuka umunsi ese Yesu azagaruka mu bicu uweraje mu bicu ese nkawe uzamurebesha amaso asati amagambo yanjye warangiriye aho Yesu aduhe umugisha kandi ndashima Imana yatumye nicara aha hantu amina yego mama ndagira ngo muri make utubwiye ubutumwa n'ubutumwa bukomeye kandi buri mu marenga na marenga gihanuzi biravuga ngo ufite ugutwi umva ibyo umukabwira amatorero nshuti mudutiza amatwi nagira mbabwire ko ubuhanuzi hari byo bita marenga gihanuzi uyu mama ibintu avuga ni ibintu biri mu mwuka bihanitse ariko umuntu ufite ugutwi yumve ibyo umwuka wiravuga urumva hari igihe ubuhanuzi butambuka abantu basobanukirwe neza ibivuzwe muribuka nka Danieli yajyaga yishurirwa intama ifite amahembe agashishurirwa imfizi y'ihene ariko bifite icyo bisobanura umuntu ufite ugutwi rero niwe usobanukirwa ibyo umuhanuzi yavuze ndabizi ko ubuhanuzi butambutse hari abantu bumvishe ibyabo Imana ibaho umugisha hanyuma rero nagira ngo mwibariza akabazo gato cyane yagiye ajyanwa inshuro nyinshi iyo wajyaga kugenda byabo ni iyihe nteguza wabonaga ku buryo witegura rwose ukavuga uti ndumva marayika mpamagaye noneho so kumva marayika mpamagaye nabanje kubabwira ko nari ndwaye igicuri yego ariko mbere yo kugira ngo nkikire hari ahantu nababwiye ko nageze Yerusalemu mpasanga abantu bateraniyemo bambaye imyambaro yera yego aho ngaho abo ngabo nibo bakomeje kujya baza bansanga kandi nk'ubu twa turi mu kuganira baba baje nge nkababona ariko we ntubabone nuva ngo nubashaka kuza twe ntitubabona ariko ukababona ugomba kubwirwa nkabwirwa ikintu kabona umuntu araje ambwiye ibi kandi nkaza nkabikubwira noneho ubwo bajya baza twaba turi kuganira n'umutware wanjye twaba turyamye nkamubwira nti ceceka abantu baraje yego ubwo agahita ceceka nimba ari mu ijoro agafata itara agacana amara gucana akategereza igihe nzanza mukira yego ariko ubwo nuko byazaga yego bikaza gutyo mbega mbega muri make ugiye kujyanwa hari abantu baza ukababona nubwo waburyamye ukaryama mbese ukamera nk'umuntu usinziriye yego ariko kandi ukava ahangaha ukagera hehe ukagaruka uvuga ati ngiye mvuye ahantu mbonye ibimbwibi gusa uwajyanwaga mu ijoro gusa cyangwa no kumanywa ushobora kujyana no kumanywa nubwo naba mvuze ntireka agatotsi karamfashe nk'ubu nicaye ahangaha ngomba kuvuga nti muzi ko mvuye Kigali mbonye ibi bintu ibi ubwo nyine bikaba biratambutse gutyo ntabwo wamenye uko biza rero okay turimo tugana ku musozo misajo nta kintu wabaza uyu mubyeyi icyo namubaza cyangwa wenda comment nashyira ku byo yavuze nk'uko pasteur yabivuze yavuze ibintu bikomeye cyane no buno buhanuzi buraremereye ahubwo icyo nakora ni ukumushimira cyane ku mwanya mwiza yaduhereje akemera kwitanga katugezaho ubu butumwa bwiza mvuga ngo Imana idakiranirwa ngo yibagirwe imirimo abera b'Imana bayikorera imuhereze umugisha cyane kandi natagwisari azasarura ndetse azakomeza nyuzwemo byinshi maze narangiza ngasaba Pasteur Kayitare akamushyira imbere y'Imana kubwo ubutumwa bwiza akabarikesha isengesho kugira ngo abazabugumva buzabashe kugira aho bajya bubavana aho bakora ariko tutarasoza uno mu mama yatanga nimero ya telefone akoresha kugira ngo washaka kuba yamuvugisha abe yabasha ariko telefone yanjye yarasinziriye yego ariko wavuga niyo bakubonaho yindi iyo bambonaho ni simukadi yanjye kuko simukadi yanjye ifitwe n'abana banjye yego ni 078 0783 gatatu
Zero karindwi umunani zero. Zero karindwi umunani zero. Gatatu. Gatatu. Gatatu umunani. Gatandatu gatandatu. Gatandatu gatandatu. Gatanu gatandatu. Gatanu gatandatu. Iyo niyo nimero mwabasha kubonaho uyu mukozi w'Imana. Arakoze cyane mukozi w'Imana kutugezaho ubutumwa bukomeye. Ngira ngo murabyumvishe abakurikiye Yobokamana TV n'ibihumuriza ibihumbi n'umusaruro TV. Mubonye ko ubuhamya Innocent yatanze ari ubuhamya bufite ireme, kuko niba abaruzi babaho bakaguruka, uyu nawe akaba yarabyiboneye kandi ntago baturanye nubwo ari mu gace kamwe, ariko ntibanaziranye, ariko Imana ni Imana. Reka dusengere rero kugira ngo tumusabire umugisha, dusabire n'umugisha abakurikiye ibi biganiro bose ku isi yose. Mana yo mu ijuru, mu izina rya Yesu ndagushimye ko wumva gusenga no kunyega ubwoko bwawe. Ndagushimiye ibyo wakoresheje umuja wa Rehema. Ndagushimiye ko abanye nawe mu bihe byose bitandukanye, n'ubu kandi ukabukomeje kubana nawe. Musabiye umugisha, nsabiye umugisha abadukurikiye bose mu mpande zose z'isi, kugira ngo babashe kumenya ubushobozi n'ububasha biri mu izina rya Yesu n'imbaraga zawe Mwami, ko uri hejuru y'izindi mbaraga zose. Urakoze Uwiteka uhabwa icyubahiro, mbisabye mu izina rya Yesu Kristo Mwami wacu. Amen.